Nkeneye wowe, nkeneye munsobanurire mbere y'uko Mbese njyewe mwakoze, akoze, akoze, akoze. Uri kujya aho ngaho, renga aho ngaho munsi y'intebe. Gise kandi. Nta n'isoni. Mwese bimeze bite kandi? Oya, ubundi buryo reka nkubaze tuganire. Urwaye sida cyangwa ndi kurota? Ako se pe. Ndakubajije, nsubiza yego, oya. Ibisubizo ni bibiri: urwaye sida, ntuyirwaye? Urwaye sida, ndwaye sida, ndwaye sida. Man, windeba gutyo. Njye narakwinginze ngo tugire iki, tujye kwipimisha, tujye gupanga ku bana, none naravukanye sida. Wowe urangije urambwira ngo uranyizeye, ngo nta ndwara wankekaho. Nawe ndabireba kuko numvaga nshaka gutsindira umutima. Oya, wirira, wirira, nashaka Ugi ni gute utinyuka ugatuma mbana nawe uzi ko urwaye sida? Ni ukubera iki? Wabimenye ute se ko ndwaye sida? Ahubwo nawe wagiye ugasanga warayirwaye. Ndwaye sida, ubimenye. Njye Bugingo uhagaze aha imbere yawe n'umugore wanjye Queen nkunda kandi tuzanasazana, nagumye kunkundira. Mvaho! Ndwaye sida, ndwaye sida. Narakwinginze ngo tujye kwipimisha. Ibintu nkoreye. Ntabyo nkukoreye, wabyikoreye umunsi twajyaga kubana. Ariko cyakoze icyiza nuko nasanze njye ntayo mfite. Umva, guhera aka kanya. Ubundi umwijuto gafite n'uwiye ntigi. Urwaye sida, ndayirwaye. Niba utarayanduye, tandukana nanjye cyangwa ugumane nanjye. Habura impamvu kagenda gakokoka kabaye nk'intuza, nta n'isoni reka. Nuko ngaburira bike. Ntugaburira bike se? Nzajya nkugaburira iyo sida ibinondwe? Uzi ngo njye nishingiye ibyabo? Ariko namenye n'amakuru ko uteka ibyaha. Iyo Iyo mbitetse. nsimbuye uteka amavuta y'100. Umuntu urwaye agakoko agomba kurya ibye, nanjye nkarya ibyanjye. Mama, nangiye kuma nka koko kaja. Wamaze aho wari waragiye se? Ntabwo waryaga? Yansanga nawe iyo. Ukokorwa n'imizerero ugira yawe ya buri kanya, buri kanya. Ubu se? Uwaza hano ngo ubu se mu kanya waza ngo akumbaza yakubona? Ufashe wowe mwanzuzi. Ayo, umwanzuro si ubwo rero ntabwo. Utari tubatse ngo ni ugutandukana nanjye we n'imitungo mfite. Yamaze. N'imitungo mfite. Tuzagabana, twarasezeranye, tuzagabana. Ntabwo nzongera, ntabwo na umva, mva kuba basanze ntayo mfite. Njye ndi umwere rwose. Wenda bakubeye. Bambeshye se iki? Ntabwo se banyeretse ibipimo? Ntabwo wagenda gutyo, ntabwo watandukana nanjye. Yo. Izina ry'Imana do. Turatandukana. Amaye. Turatandukana, tugabane. Okay, donc nta kibazo, nubwo byaba bimbabaje dutandukane, ndabyumva. Ntabwo nakongera kubana nawe namenye gahunda zawe. Ariko ikibazo ufite ni kimwe: wowe ujya kubana nanjye ntiwigeze umbaza ko ndwaye sida ngo mbiguhakanire. Warabyumvaga ari inkuru ku musozi ko ndwaye sida. Mbese ko numvaga ari amagambo y'abantu, njyewe nari nzi yuko uko ari ukuri rwose. Mbese njya gutambwisha ukuri nk'umuntu w'umugore tugiye kubana. Ariko wowe ikibazo mfite ni kimwe: njya kubana nawe wigeze umbaza ko ndwaye sida ndaguhakanira? Warabyumvaga ari inkuru ku musozi. Mbese warindiraga ngo nkubaze ngenzi ibiri mu mubiri wawe? None Kuko n'ibiri inyuma ari byo mbona, ibiri mu mutima wawe ndabizi. None njye nari kuza no kubwira ngo ndwaye sida tugiteretana se? Kubera iki utabimbwira? Nabonye ko unyizeye, ndavuga ni reka pivere tubane. None kuki utumvishe ko nkwizera se, ngo hanyuma umbwire ngo ndwaye sida, wumve yuko nanabyizeraga? None we ko wabyumvaga inkuru ku musozi, abantu bavuga ko ndwaye sida, kuki utankatiye? Mbese abantu ntabwo bagenda bacuranga n'umuntu? N'ibyo rero niba bifate nk'aho ari iby'abantu, ndayirwaye, ariko ihangane. Ubu se ko Ntabwo utayanduye? nakongera kubana nawe nta nayanduye. Ibuye ryagaragaye ntiribarikisha. Nese sida yanjye irandura? Urashaka kugira- Reba imyaka tubaye, sida yanjye irandura? Sida yanjye ni ubwoko. Ubwoko, ubwoko se? Sida yawe iwanyu mufite sida yanyu? Noneho. Niho wabonye umuntu arwara sida akabana n'umuntu hafi imyaka 6 atararwara sida? Iyanjye ni Ibyo rero ubwoko. ntabwo bishaka. Ukabyara. Aho kugira mbane n'umugabo urwaye sida, nabana n'ihene. Ah, ubwo nawe ngaravuze rero. Si umugore mwuka abyara mwe. Nanjye aho kugira ngo nzongere mbane nawe, nabana n'igihe mugani uriya mukobwa. Siwe tuhagaze hano, bimeze bite? Biki se kandi? Arararara, ubu se ntabwo wari uzi? Numvaga abantu bagenda babivuga bavuga. Reka reka, ni njyewe wagiye ku isi mbese. Urumva, ni njyewe wagiye utangira uri ahantu hose warwaye sida kugira ngo nawe ubimenye. Mbese kari kugira inama, twagiye kwipimisha basanga birwaye nta. None nakomeza nkabana nawe n'ubundi ko igihe cyose tumaranye atageze ayinyanduza, namureka. Noneho ko ibihe byagaragaye reba ritakesha isuku. Ngaho ngira inama nawe nk'umuntu. Aha, vayo mwirongorere rero. Ugira iki? Mwirongorere. Gusa urarebye ukabona iyo niyo nama nguhamagaje ngo ungire? N'ubundi mbere hose rwose naragukundaga, nubwo narwaye umutezi ukangeza mu mbasa ahantu hose, urumva, ariko narawukize. Ako wari umereye nabi gusa nyine narawukize pe, nta kibazo mfite pe. Uzi ko abantu koko buri wese akurura yishyira ngo nze ugire ute? Mwirongorere. Ariko se none tayi, wowe ndakubwiye ngo ngira inama, uhita ungira inama yo kuba nabana nawe mu ruhe rwego, ngo mubigenze bite? Ahubwo se ubwo urukumva Bugingo atahita abona yuko twari inshoreke? Ahubwo twari, erega ibintu ntabwo ari pafu kubanza umuntu akabiteka. Reka, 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 ntugire ikibazo, nta kibazo na kimwe yagira. Ikibazo se kiki? Ahubwo nawe urashaka ngo untere iyo mitezi yawe numvishe ngo yakugejeje. Ah, njye ndi mutaraga, nawe ukoraho rikaka, urumva? Mutaraga kandi wari wararwaye imitezi? Yarakize kera. Niba yarakize, ariko bura ahahoze ibijumba ntihabura imerezi, bura ntabwo waburamo indi mitezi wenda kuba. Ariko se? Tayiga, nta rindi jambo urarenzaho, vuba nkubone wasohotse, kuko nawe nta bitekerezo. Nyamara twabyoroshye. Tworoshye imiki? Sohoka. Ubugingo rwose ni imbwa, ni imbwa rwose, ni imbwa. Subirayo. Mbere y'uko mba imbwa habanje iki? Mbere y'uko mba imbwa, wowe n'umudamu wanjye habanje iki? Urajya kwi garuka ahangaha. Mbere y'uko mba imbwa, niba ari Tayiga, niba ari umuterugu, habanje iki? Nkeneye munsobanure, nkeneye wowe, nkeneye munsobanure mbere y'uko Ako se nakubwiye ngo mbere y'uko mba imbwa. Akose njyewe mwagutse, akose, akose, akose. Mbere y'uko mba imbwa habanje iki kwima? Gusa ubundi wowe ufite ako kihe kibazo? Uransobanurira. Nta kintu twigeze Ibijyanye nawe tuvuga. byarangiye ukumbaza. Ariko Bugingo n'imbwa mbi, njye twagira, mwagira muti, mwagira iki? Tayiga, niba uri umuterugu, niba ari Tayiga, mwagira muti? Kwini, uransobanurira cyangwa ni Tayiga uri bunsobanurire? Ndarengana rwose, ndarengana pe. Ndaguhata iki paka muri uru rupangu, n'ubundi ndakwirukanye iwanyu. Ndaguhata iki na polisi niza kunshaka, n'ubundi barabizi ko niyibye, ntabwo bari bumfatishe. Uzi ubundi ngewe ibintu nkora, ngize akazi nkora, iki kidamu cy'iwanyu nikizi ibyo mazemo Ubundi iminsi. wowe iki? Ariko usiga mfite ibintu by'abantu byo kunyuzamo, ngaho ndeba. Ntumbere isesemi. Wowe ikibundi ni nacyo ndibubaze wowe. Ariko se umubaza? Yewe wandetse. Akoze bitutanje no kumurwanira, uzi ko ntanabafata. Mureke wadufata. Njyewe wandetse, wandetse. Mureke. Mureke se, wanditse wabarizaga icyo ukora. Kandi ndaguterura akagabo, ndaguterura. Iwanjye. Ndaguterura. Iwanjye yababa, iwanjye. Ndaguterura, reka nkwereke sha, reka nkwereke. Garuka hano iwanjye. Oya, reka nkwereke, reka nkwereke sha. Wigendere Kwini, nawe naguca kuruki udaki, naguca kuruki. Urwirwa, ariko ubundi uzi ufite amarere ubundi we. None nsige. Umva, wimiranganye, nta kintu cyabaye njyewe. None byagenze bite ko numvise ngo ariko Bugingo n'imbwa mbi tazakorofini, ngo njye ngo ndi imbwa pe? Uri imbwa, uri imbwa pe, shaka ube twigendere. Se ndi imbwa ra? Imbwa, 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 hamwe niko mubibona ra?